We Penko, niwe uzajya uruhuka phone man, ugafata n'igitabo ugasoma, nubwo turi muri iki kiruhuko cya corona. Wakabimenya se ko turi mu kiruhuko cya corona? Wigeze ubona umuntu yiga mu kiruhuko? Ubwo turi mu kiruhuko cya corona ntabwo bivuze ko twatererana amasomo yacu. Uzi icyo bita www.kugenzura ibitakureba.com? Wirirwa umpatiriza gusoma utwo dutabo, kandi mu ishuri nawe ntacyo ushoboye. Icyo uzi no gupfundikira ishuri gusa. Mwagiye mumenya ubwenge. Ahaha. None se nkubeshye, uba wuzanisha utwo dutabo mureshya, uzajya usoma kagahita gashira iminota 2, ariko n'ubundi ntibikubuze gupfundikira ishuri. Aha ngaho ntitubireke man. Ngo tubireke? Ahubwo abantu muzira bababwiza ukuri. Yego nyine, ukuri ni kwiza, akakora ryana man. Ya, tujye tubwizanya ukuri. Aka gatabo karusha uko ubunini na mituweli, niko uri kumbwira? Kibaye wazanye byibuze igitabo kigaragara. No. Oya rwose Kenzo, urwishigishiye ararusoma. Nawe nuko ukubona wirirwa wifatishwa udutabo mu ishuri, nta kindi ushoboye uretse kuba imbangukiragutabara z'ibifu by'abanyeshuri. Jesus is Lord. Surprise.